bahaye ikaze. Uyu munsi reka turebere hamwe uburyo wakora umuti uvura inkoko zawe wifashishije igikakarubamba. Ese igikakarubamba urakizi? Igikakarubamba ni ikintu cyiza cyane cyagufasha gukora umuti uvura inkoko uburwayi bugiye butandukanye. Ngiye kukwereka uburyo igikakarubamba gitunganywa kigakorwamo umuti, hanyuma video irarangira nkubwiye umuti w'igikakarubamba indwara uvura. Izo ndwara nusanga ziri mu bworozi bwawe bw'inkoko ugakoresha uyu muti ngiye kukubwira, ni ibintu bizahita bikora neza kandi uzanshimira nyuma. Ni ibintu byoroshye cyane. Igikakarubamba murakizi, kwa n'umutakizi wajya kuri Google cyangwa se ugareba ku mafoto ari muri iyi video, uzagenda ugisobanukirwa igikakarubamba kabisa. Yes, igikakarubamba kigira umuti udasanzwe uvura indwara ndakubwira mu gusoza iyi video, maze kukubwira uburyo uyu muti w'igikakarubamba ukorwa. Niyo mpamvu ukwiriye kureba iyi video kugeza irangiye, kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza uburyo uzabikora. Kandi umuti nusanga warakoze uzagaruke ubitwandikire muri commentaire. Yes, narangije kugaza kuri Mukira TV, nje nitwa Mr. Sam. Kanda like ukwira subscribe uduha igitekerezo muri commentaire. Yes, hanyuma ari inkoko nigi icyabayeho mbere ni iki? Iyo ni challenge ndi kubasigira kabisa muri video zanjye. Mbere yuko udusubiza ubanze ubitekerezaho neza cyane. Ari inkoko nigi icyabayeho mbere ni iki? Bitwandikire muri commentaire. Yes, reka tubikomereze n'isomo ryacu ry'uyu munsi. Ikindi, niba ukeneye gukurikira amakuru y'ibyamamare, amakuru y'imyidagaduro agezweho mu Rwanda, ndetse n'ijambo ryagufasha kugira umunsi wawe ngo ugende neza cyane, jya kuri YouTube channel search yawe wandike ngo Mukire Entertainment. Andika ngo Mukire Entertainment uhita ubona channel yacu tuvugiraho amakuru y'ibyamamare, amakuru y'abastar, ndetse aho tuba dufite n'abatumirwa b'abagire bagiye batandukanye bagenda batanga inama zitandukanye, haba muri politiki, haba mu by'ubukungu, ndetse n'amakuru y'ibyamamare mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Andika ngo Mukire Entertainment ubundi ukurikirana andi makuru y'abastar. Hanyuma reka dukomeze n'icomo ryacu, isomo ry'umunsi rijyanye n'uburyo bakora igikakarubamba bagakoramo umuti uvura inkoko zacu neza cyane. Yes, koresha imiti gakondo uvura inkoko zawe, koresha igikakarubamba. Dore akamaro ko gukoresha imiti gakondo, icyiza cyo gukoresha iyi miti yacu ya gakondo nk'uyu muti wo mu gikakarubamba. Icya mbere, uyu muti uboneka byoroshye. Iyi miti yacu ya gakondo cyangwa se iyi miti twiyikorera ivura ubworozi bwacu biroroshye. Dore ibyiza byo kuba wayikoresha mbere yuko nkwereka uburyo uyu muti utunganywa. Uyu muti uboneka byoroshye, ntabwo ugura amafaranga menshi cyane. Uyu muti wongera ubudahangarwa bw'umubiri w'inkoko. Uwo muti wongera umwimerere w'inkoko cyangwa se ubwiza bw'inkoko ndetse n'ibizikomokaho, amagi akamera neza n'inyama zazo zikamera neza. Uyu muti wongera ubwiza bw'imishwi ndetse ukabwongerera ubwirinzi. Uyu muti utuma inkoko ikomeza kugaragara neza cyane, ndetse uyu muti ugatuma inkoko zawe kabisa zigira ubuzima bwiza, nawe ukabona ko zitandukanye n'iz'abandi kabisa ku isoko, ugasanga inkoko zawe zihagaze neza cyane. Dore uko igikakarubamba gitunganywa. Rero ubu ni uburyo umuti w'igikakarubamba ukorwa. Fata amababi abiri cyangwa atatu y'igikakarubamba, uyacemo uduce, uyacemo uduce nk'umuntu uri gukata amashu, uyacemo uduce dutoya twinshi cyane nk'umuntu uri gukata amashu. Hanyuma ariko mbere yuko uyakatamo, uzabanza uyoze neza, uyasukure neza, ukureho umwanda wose uyariho nk'ibitaka cyangwa se n'ibindi bintu byose biyariho. Hanyuma uyacagaguremo neza uduce twinshi cyane dutoya. Hanyuma uyashyire mu mazi. Yes, uzayakatamo uduce duce twinshi cyane nk'umuntu uri gukata amashu, uyashyire mu mazi muri litiro icumi z'amazi. Yes, uyafata amababi uyoze neza atatu, uyace mu duce, uyashyire muri litiro icumi z'amazi, ubitereke ahantu amazi meza, ubitereke ahantu mu gihe cy'amasaha ari hagati ya 12 na 16. Yes, hagati ya 12 na 16. Hanyuma uyungurure ayo mazi neza cyane. Uwo ni umuti udasanzwe. Hanyuma reka nkubwire ukuntu uzajya ugenda uwugaburira inkoko zawe. Amazi meza cyane, ufata amababi y'igikakarubamba uyakatemo neza uduce twinshi cyane, uyashyiremo utere, ubitereke bimare amasaha ari hagati ya 12 na 16. Hanyuma uyungurure neza, uzayungurura neza ukuremo ibyo bisigazwa by'ibikakarubamba ubikuremo, ufate ayo mazi, ayo mazi utangire uyagaburire inkoko zawe.
Yes, nyuma y'amasaha 12 ayo mazi aba yataye garante uyamene ukora ndi mashya. Yes, ukora ndi mashya. Bivuze ko ayo mazi mu byukuri hagati y'amasaha 12. Yes, masaha 12 aba yatangiye aba yarangiye guta garante uzata uyamena ukore andi mazi mashya uyashyire mu bworozi bwawe. Ubikore hagati y'iminsi 5 n'iminsi 7. Niba inkoko zawe zifite uburwayi bukurikira, niba inkoko zawe zihitwa ibyumweru cyangwa zirwaye umuraramo zidahumeka neza cyangwa se zitwa ibyumweru bivanze n'iby'icyatsi, zizahita zikira. Izi ndwara nazibasobanuriyeho ndetse nazibakoreyeho video. Hari igihe usanga inkoko iri gwitwa ibyumweru cyangwa se ugasanga iri gwitwa ibyumweru buvanze n'icyatsi cyangwa se zirwaye umuraramo. Mu gihe ukoresheje uyu muti bw'igikakarubamba nk'uko maze kubikubwira, icyo gihe izi ndwara ubuzivuye byanyabyo kabisa. Byanyabyo n'umuti woroshye kandi udahenze. Yes, igikakarubamba kigira umuti kabisa nk'uko maze kubikubwira. Uyu muti niwo uzakoresha hanyuma inkoko zawe uzivure. Yes, sura Mukire Entertainment ukurikire amakuru y'abastar ndetse urebe n'abatumirwa tugenda dutumira mu magambo bagiye bavuga yahinduye ubuzima bw'abantu benshi cyane, agahindura n'imitekerereze yabo. Andika ngo Mukire Entertainment, ubundi ibintu bigende neza cyane. Yes, uyu ni umuti rero w'ikakarubamba. Fata amababi yawe atatu uyoze neza, uyakataguremo uduce duto cyane nk'umuntu uri gukata amashu, ukire mu mazi yawe mu gihe kiri hagati y'amasaha 12 na 16. Uyunguruemo utwo dusega tuwo tw'ikakarubamba, hanyuma uzegarane amazi meza cyane, hanyuma uyagaburire inkoko zawe hagati y'iminsi 5 n'irindwi. Mu gihe izi nkoko zawe zifite izi ndwara zo kwitwa ibyumweru, gwitwa ibyumweru uvanze n'icyatsi, umureramo izi ndwara uzaba uzivuye. Yes, ikindi aya mazi ntabwo ugomba kuyakoresha mu gihe kirenze amasaha 12. Mu gihe amasaha 12 yageze, aya mazi aba ameze nk'aho yataye garante, ugomba guhita uyamena ugakora andi mashya. Yes, uyu ni umuti mwiza utagoye, uboneka mu buryo bworoshye, utagura amafaranga menshi cyane, wongera ubudahangarwa bw'umubiri w'inkoko, umwimerere w'inkoko n'ibizikomokaho nk'amagi n'inyama zazo, ndetse uyu muti ugatuma n'inkoko zibasha kugira ubuzima bwiza, amagara mazima. Yes, ndabashimiye rero. Nje nitwa Mr. Sam, sura Mukire Entertainment, nawe udutere inkunga kabisa. Yes, kandi niba warakoze like kuri iyi video, uri umuntu w'umugabo cyane. Niba ukoze like, niba ukoze subscribe hano kuri Mukire TV, turagushimiye cyane. Uduhe igitekerezo muri commentaire. Ari inkoko, ari n'igi, icyabayeho mbere ni ikihe? Ndabashimiye cyane.